Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Iwacu TV, shimira umuntu wese wakanze subscribe kandi nawe utarakanda subscribe, uyu ni wo munsi wo gukanda subscribe. Rero noneho murabona nabazaniye inkuru atari agakuru, nabazaniye inkuru nziza kandi mba nigereyeyo nkigira kuri teri nkikura amakuru neza. Hano kuri screen zanyu muri kuhabona ifoto, muri kuhabona uyu mwana nizere ko ntago ari ubwa mbere mumubonye, mwagiye mumubona acicikanya ku mbuga nkoranyambaga kubera ibintu yakoze. Uyu mwana rero murabizi yakoze ibintu bishimishije kandi binatangaje mu kuririmba, kuko noneho yakoze ibintu ku buryo n'umuntu wari we wese abera akavuga ati uyu mwana afite ubuhanga bwo kuririmba pe. Nanjye ubwanjye navuze ati ndemeye. Noneho ubu rero nigereyeyo aho yiga ku kigo cy'amashuri, yewe nigereye kuri teri aho yiga naho akunda kuririmbira kuri paruwasi iherereye hara muri Ruhengeri. Iyo paruwasi yubatswe vuba, niyo shyashya nabonye abari kumwe n'abandi bana benshi baririmba. Ariko uyu mwana noneho ngewe aka kanya ndaje ngo tumuganireho, ngiye twiganiriye n'iwabo, turaganira tumara umwanya munini cyane turi kuganira ku buzima bwe. Uyu mwana iwabo bari mu buzima bubi cyane, bumwe bukaze cyane, ariko noneho ubu turi kuvugana uyu mwana yatangiye kuba yahindurirwa ubuzima, ukorana ko ari gusa neza kandi mwamubonaga ameze ukuntu nawe utabasha kumenya. Noneho rero ari gusa neza. Uyu mwana rero muri kubona kuri screen zanyu, noneho ubu ngubu iwabo babubakiye inzu bari kubamo. Umukuru w'igihugu yabubakiye inzu, umukuru w'igihugu cyacu yabubakiye inzu, niyo bari kubamo ubu ngubu. Bari kuguma bakoresha za interview. Ngewe twaganiriye iminota mike kuko hari abantu benshi bakeneye bari kubashaka kubakoresha za interview niba bakuramo amakuru. Uyu mwana rero tuvugana yamamaye mu buryo butandukanye kandi bworoshye cyane. Ku kintu kimwe cyonyine yakoze, yararirimbye hahandi indirimbo yaririmbye za TikTok, za YouTube, za Instagram, za Facebook, hose izo indirimbo yagiye aririmba zimwe zagenda zihitinga. None ubu tuvugana bari mu nzu ya miliyoni 40 muri kuzumva. Niyo nzu babubakiye barimo, kandi noneho bamurihiriye ikigo cyiza, ari kwiga ku kigo cyiza. Kandi numvise inzozi ziwe twaganiriye cyane, yambwiye ati inzozi afite ngo nizo kuzaba padiri. Ubu rero agiye kwiga ashyizeho umwete kuko azi n'ubwenge, afite intego yo kuzaba padiri. Ariko ngewe twaganiriye na nyina wiwe, tugana n'uyu mwana. Iwabo bari abakene, bari abantu rwose babayeho nabi, uko baryaga ari uko bavuye muri rubanda bacishuru. Ariko ubu tuvugana rwose, buriya reka mbabwize kuri mwa bantu mwe, buriya ibintu byose biba biri mu mugambi w'Imana. Ubu ibintu byose biba byarateguwe ko uyu mwana ari we azabasha kuba yakiza iwabo, akabakura mu bukene bari barimo. None ubu tuvugana iwabo bari mu nzu ya miliyoni 40 babubakiye, babahaye n'inka, bashyiramo n'amazi n'umuriro, ibintu byose kubera uyu mwana. Iwabo rero ni umuryango w'abana 5. Uyu nguyu ni umwana wa 3. hari babiri bari imbere bakureba, 2 n'abandi 2 bari inyuma, urumva n'umwana wa 3 arimo hagati na hagati. Uyu mwana rero yagaragaje ubudasanzwe, agaragaza ko azi kuririmba kandi indirimbo nziza cyane, aririmba afite umuhate, kuko ni ikigaragara cy'ikintu cyose uyu mwana yakora yagikorana umuhate, kuko wabonye ko nta kwigandagira. Ni umwana ufite imbaraga mu byo ari gukora byose, kuko umusubije inyuma mukagenda muraza ya video zose zagiye zinyura ku mbuga nkoranyambaga zose, wareba uburyo yaririmbagamo, nawe ubwawe watuvuga ati uno mwana arashoboye. Si ibyo rero gusa, ngewe ndi hano kugira ngo njye mbashakira amakuru, nagira ngo mbamenyeshe ko uno mwana ubu tuvugana yahinduriwe ubuzima. Ubu ngubu iwabo bari mu nzu ya miliyoni 40.